Diaspora Time. Nijwi rya diaspora y'u Rwanda. Umwiteguro ugeze kure cyane, abantu bahano bose barishimye cyane, cyane cyane murabizi kongera kwakira perezida wacu, ndetse n'abandi banyarwanda n'inshuti z'u Rwanda nyinshi zizaba zaje muri iyi Rwanda Cultural Day. Iteka n'ibyishimo byinshi nyine dupfa kubivuga, abantu bose bagahagurukira ubu ngubu, abantu batangiye kuririmba no kwitegura. Kuri ubu ngubu insanganyamatsiko iragaruka ku muco cyane. Ese ubu ngubu ni ukubera iki mwashatse kwibanda ku muco w'u Rwanda? Twafashe umuco w'u Rwanda kubera ko umuco w'u Rwanda nicyo kintu wavuga mbega ko dufite umwihariko ku muco, umuco mwiza cyane, kandi uwo muco ukaba atari umuco wabaye ikintu gikomeye cyane no mu kwiteza imbere. Igihugu cyacu kimaze kumenyekana, haba mu gihugu haba no mu mahanga, kubera ibintu byiza byinshi bakora, ariko burya ubupfura n'ibiki babikorana birenga gusa. Burya iyo uvuga gukura kw'igihugu ntabwo uvuga gusa amafaranga wabonye cyangwa imihanda wubatse, ni ukureba ishingiro ryazo. Umuco wacu rero karande niwo wanadufashije gukora icyo dukora, kandi mu bintu bituma mbega dusa nk'aho turi imbere mu bintu byinshi mu bantu benshi, kuko ni nawo wadufashije kuba igihugu cyazutse kikongera kikaba igihugu. Rero urumva ko cyane cyane nyine urumva no gutoranya n'umujyi wa San Francisco, nuko ino eta ni abantu bemera cyane ibyo by'umuco, ugasanga ari ikintu mbega batari bazi cyane usigiye ibintu biri bito bito, ariko ubu nibwo bwa mbere bazabona umuco w'u Rwanda, barawumva barabivugirwa, ariko kuwubona noneho bagasigara bavuga bati koko iki gihugu cyagiye imbere kubera ibintu byinshi. Let our agaciro ignite global dignity. Usibye kuba iyi gahunda yariswe Rwanda Culture Day, ese umuco uzanagaragara muri icyo gikorwa nyirizina? Absolutely. Nyine icyo nicyo nyine kwitwa Rwanda Culture Day, murabizi ko iteka tumaze iminsi dukora Rwanda Day ahantu henshi, byaba muri Amerika hamaze kuba nyinshi cyane, byaba mu bihugu by'Uburayi bimaze kuba byinshi cyane. Iyi ngiyi nyine nicyo nakubwiraga nyine yuko turashaka kwerekana by'umwihariko umuco no kwerekana ko ipfundo ry'umuco ari ryo rizana byinshi mu gihugu. Ibyo rero nibyo bizaba umunsi mukuru uzaba uri ku muco, byaba kubyerekeye imikino, byaba kubyerekeye abantu berekana ubumenyi bwabo mu by'umuco, byaba kwerekana ibyo tuzashyiraho bya exhibition, byose bizaba biri ku muco. Icyo kintu cya mbere kizaba kiri imbere. Tukaba rero tubabwiye tubizeza yuko mbega muzaba dufite abantu benshi baririmba natwe tugatera, urumva ko ari ibintu bikomeye cyane, bizaba ari byiza cyane, tunezereze hamwe, bizaba ari byiza cyane, kandi tugera ko muzabikurikira. Urwanda rw'amahoro dushimira Imana. Inshingano y'abari muri diaspora b'abanyarwanda ni ugufatanya na bene wanyu mugakemura ibibazo u Rwanda rufite nyine rugatera imbere.